abakunzi rero b'imikino ku bw'umwihariko ari ikipe ya Kiyovu Sport aha turi ni kuri Galaxy Hotel hano mu Kiyovu naho rero harimo habera inteko rusange ariko ya kampani bamwe nk'igice cya Kiyovu kiboneka mu mboni y'ubucuruzi ubushize habaye inteko rusange ya Kiyovu kandi ariko ya association yandi kumenyereye nk'ikipe mu mupira w'amaguru abategereza nibura icya kabiri kirenzeho umwe nk'uko amategeko yabisabaga umubare ntibashobora kuboneka ibyo bitakora umunsi rero inama irarangiye aka kanya tukaba tugize amahirwe kuba turi kumwe na Juvenal Mvukiyehe umenyero cyane muri ino kampani n'igitekerezo ngira ngo nubwo bivuga ngo kampani yahozeho ariko igitekerezo abantu bose bajya kumenya ko Kiyovu yakwinjira mu bucuruzi bisa nk'aho babikuye mu kanwa cyangwa se mu magambo nyine ya Juvenal Mvukiyehe mwiriwe mute perezida twiriwe neza tumeze neza na mahoro uyu munsi rero turaje ngira ngo twari twamenye ko hari amakuru y'inama yari kubera hano kuri Galaxy ndetse twagerageza kuzenguruka hose tubona amamodoka y'abayovu amwe tuba tunayazi uzi ngo iyi ni ya generali iyi ni ya muhiri iyi ni ya cato iyi ni ya karimu twagiye tuzibona icyatugeza garuka kugira ngo tumenye se mu gihe inteko rusange asosiyasiyo itabaye kandi ubuzima bw'ikipe bukaba bugaragara ko burimo neza ubundi hari amakuru yo kuvugwa y'abakinnyi basohotse mu ikipe ariko n'uburyo ikipe irimo kwiyubaka twagira ngo tumenye iyi nteko rusange ya kampani icyo isize kuko isa nk'aho ariyo yatwereka ko Kiyovu koko izaba iriho kuko ko ikipe nta mitwe ya urakoze ngira ngo dushoje inama yabagize kampani muri abo bagize kampani abo nakwita abanyamigabane ba kampani na Kiyovu Sport Association umunyamigabane nawe yari yatumiwe kugira ngo mvaneho rero urujijo rw'abantu bakomeza kwibaza byinshi bavuga byinshi ikipe irabarizwa muri kampani ikipe iyobowe na kampani inama ya association inteko rusange ya association yaba cyangwa ntibe ntacyo bihindura ku by'ikipe ku byo twebwe turi gukora icyo dusaba association ni ukubasaba ko bamobiliza imigabane yabo bamobiliza amafaranga bagatera inkunga kampani bagatera inkunga y'ikipe ariko inteko rusange association yaba itaba ne twebwe nka kampani ibikorwa byacu turi gutegura ntabwo bihagarara birakomeza ni ukuvuga ngo rero turimo turitegura itangira rya shampiyona turimo turibaza ngo turabikora gute nayo mpamvu twakoraga inama cyane cyane ko dukeneye gushyiramo imbaraga twagombaga gutora bije tuzakenera uyu mwaka twagombaga kujya n'ibindi twemeza yari inama y'abanyamigabane twagomba kugira ibyo twemeza byose rero dusa naho inama yagenze neza byagenze neza abantu bitabiriye ngira ngo nta kindi icyo duhanze amaso ni ugukomeza kwitegura imyiteguro yo gutangira kwa shampiyona umuntu ayumviye inama yakumva ko hari inama yari ishingira n'ibigugu kureba niba uburyo bwa mikoro bwaba buhari cyane cyane mu birebana n'iyi shampiyona igiye kuza kuko muri kuvuga ati ikipe burya reka tureke kubyita ibya asosiyasiyo tubyite ngo ikipe Kiyovu tubona mu kibuga iri munsi ya kampani narwo rujoro rwari ruriho amikoro mwaba mubonye hari ibisigisigi cyangwa kuko mufite n'imyenda y'abasirikare nk'abakinnyi mwaguze ubushize ntibyagenda neza ashobora bagize n'impungenge ngo ikipe ishobora kutagura nabo hose bigenda bigana ya dufite nk'uko wabivuze dufite imyenda ntabwo ari twe kipe dufite imyenda gusa ngo kugira umwenda si ikibazo ahubwo ikibazo ni ukutishyura uwo mwenda rero twebwe nk'ubuyobozi bwa kampani tuba turimo twitegura twibaza ngo ese ibi ngibi duteguye ibi ngibi turi kwifuza gukora tuzabigeraho se ubushobozi buzava he se niyo mpamvu dukora inama tugatumiza inzego zose kugira ngo turebe niba ibyo turi gutegura bizagerwaho rero twagombaga kwemeza budget ya 2023 2024 ya Kiyovu Sport Company igera hafi miliyari imwe ni ukugira ngo
twese twungurana ibitekerezo dushaka tureba aho ubushobozi buzava turi kubushakisha tubiganiraho aho tuzashaka aho tuzavana ubwo bushobozi nyine nibyo byose rero twaganira kugira ngo tutangire shampiyona tudahuzagurika buri muntu wese azi urwego urwego nibyo azakora ndetse kandi noneho twifuzaga ko ubuyobozi twivanze cyane mu kazi burimwe namwe tukamanuka tugakora akazi n'akazi katari akacu ubu ngubu twashyizeho ubuyobozi bwa Kiyovu Sport Company nabyo byari mu byo twagombaga gushyiraho bizabikuriwe ubunande ko ntibirumvikana ko ari Juvenal mvukiye uko abantu babyumva kuko ni wowe n'ubundi wari usanzwe wihedi oya njyewe ni muri board twe ni muri board iyi ni board n'ubuyobozi buzajya bukora akazi ku munsi dushyiraho umuntu uzaza kuyobora projet sportif muri Kiyovu uzabukuriye ibyo bikorwa byose utekerezaho wize ibintu bya siporo cyane ntekereza ko ari umwe mu bimitiriza cyangwa wabize byize hanze yitwa Tumutoneshe Diane yakunze kuvugwamo ubwo ntiyaba ari ubwo bisa n'ukuri ariko ngira ngo muzabona itangazo ribitangaza ariko nabyo birashoboka ko muraza kubona uburyo muza kubitangarizwa impamvu ni uko twe tuvutse ko ari umuntu uri gukora imishinga ariko kandi w'igitsina kure wareba mu banyarwanda muri rusange b'abasiporutifu wareba profile biroroshye kuba wahita ubona umwe babiri batatu badashobora kurenga nka bane wareba na wenda n'abarangaje mu zindi nshingano cyangwa zitari n'iza siporo ukabona ko kuhava byagorana kugira ngo biyasosiye ndetse icyo cyaba ari kimwe mu bamwaganiriyeho cyaba ari cyiza cyane ariko umuyobozi wese udukurikiye iyo mibare kuyumva biranagoye pe kuvuga ikipe kuba yakenera nka miliyari na kampani muri rusange kugira ngo ibeho mu mwaka kuvuga amafaranga aho yava uburyo bamaze yakuza ni ibintu bigoye pe ku muyobozi ubwo umuyobozi icyo akeneye ni ukuvuga ngo ikipe izaba ihari imeze ite izaba ari ikipe muri gutekereza ubu ngubu biracyari mu gishushanyo nayo reka tuvuge ko ufite kumutekereza mu kibuga yahangana kuko n'izindi kipe mu kibuga bake b'abanyu ku isoko ubu ngubu zimeze nabi ngira ngo nk'uko mu myaka itatu yagiye ishira twagiye twigaragaza ntabwo twigaragaje nabi kandi niyo tugiye kuvuga ko bije ya Kiyovu Sport igeze hafi muri miliyari ikubiyemo ibyo bintu byose amarekiritemane imishahara yabo uburyo bazabaho amakademi kuko turateganya kuzana abana batandukanye batari imyaka 18 baturutse za West Africa za Uganda zahe turashaka gukora icyitwa kugaragaza projet sportif muri Kiyovu nuko ibyo byose rero bitwara amafaranga ntabwo rero byatwara amafaranga ari munsi ya miliyari niyo mwaka umwaka utabyara bizarenga ibyo aribyo byose ni ukuvuga ngo ubu kuva itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi kugera kuri itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu nicyo gihe twavuze yaba yakoreshejwe icyo gihe rero nkeka ko Kiyovu Sport Company izagerageza kubigaragaza mu bice bitandukanye bigeze kuri kuri amafaranga navuze haruguru niyo mpamvu wambwiye ko amakipe ari kwiyubaka ariko nkeka ko twe twayatanze kwiyubaka ko twebwe ibijyanye na recruitment nk'aho dusa naho twazirangije dusigaje nko gukora nka recruitment twe turukirita mbere y'ibintu zose tukabirangiza byose twarabirangije amarecruitment twarayarangije igisigaje ni ukubatangaza igisigaje ni ukubatangaza twe dusa n'ababirangije kuri mu kwezi kwa gatandatu icyo dusigaje ni ukubatangaza icyo dusigaje ni ugutegura igihe ikipe izaza imyitozo ikipe mushobora kuyibona mu byo ku wa mbere ku wa kabiri yatangiye imyitozo kugira ngo turashaka gushyiraho itangazo tuzahamagara uwo muyobozi navuze ugiye kuza noneho uyu muyobozi ni nawe rero uzahamagaza ekipe igatangira ikaza ngira ngo ntabwo dushaka kwivanga mu kazi k'umuyobozi azaba ari gukora mu gihe twebwe tuzajya tugezwaho ibyemezo byaturutse mu buyobozi twe tuzajya tuguba muri board hanyuma uzaba ushinzwe ibikorwa byose niwe ngira ngo na kenshi muzajya muvugana kuko niwe uzaba uri mu kazi ka buri munsi ka ekipe
ariko association ubushize n'ibinteko rusange itarashoboye kuba mwaba hari nk'ibyemezo mwayifatiye bijyanye kuko inteko rusange yarimo gushyiraho n'ubuyobozi biva ngo ubuyobozi buhari ko nta nteko yabaye bisa nk'aho ari ubuyobozi bwa interimo cyangwa se bw'agateganyo nubwo bugari buhasanzwe nta mgamba mushobora gufatira association za association ntabwo mbyinjiramo cyane kuko twebwe association ntabwo ibikorwa bya association tubijyamo nta nubwo bitureba twebwe turi mu bucuruzi turi mu ishoramari turi gushaka ibyateza imbere ekipi association ni umunyamigabane nkuko dufite n'abandi banyamigabane mwabonye bagenda bari hano mwabonye association nawe ni umunyamigabane ndetse akamunyamigabane mukuru icyo tumutezeho nuko yashyiraho ubuyobozi vuba kugira ngo nawe mu bushobozi busabwa atangira nawe yisuganya hakiri kare ashaka ubushobozi ko dukeneye ko ubushobozi buboneka kugira ngo duhangane umwaka utaha twongere dusubire ku gikombe turwanire ibikombe kandi umwaka utaha ngo bizagenda neza kubera ko hari ibintu byinshi bizahinduka agataho ariko hari n'ibigenda bivuga ko murimo no gushaka n'abandi ba pariteneri hanze bavuga bati na Kiyovu ushobora kuba hari inkunga bafatanyabikorwa ngo uri hafi kuba yageramo waba ari munini kurushaho nubwo nabyo numva biri muri asosiyasiyo ahari sinzi mwavunguriraho abanyamuryango n'abafana muri rusange ngira ngo abonetse umufatanyabikorwa byaba ari byiza byaba ari byiza ariko ntawe ndi kubona muri ino minsi cyane cyane yuko twasaga naho turi mu biruhuko kandi burya uburyo twashoje shampiyona abantu baguye kawo ku munsi ku munota wa nyuma abantu bajya mu gahinda ntabwo rero twari duhari cyane gusa twebwe nko muri kampani turi gushakisha umushoramari turashaka kuzana imbaraga zikomeye turashaka kuzana imbaraga haba mu rwego rw'amafaranga haba mu rwego rw'imikino twebwe cyane turi gufokasinga ku mafaranga reka rero tujye gushaka amafaranga hanyuma dushake n'abayobozi nabo bajya mu kazi kabo ka buri munsi wagenera nk'umufana wa Kiyovu umukunzi waherere hose mu gihugu cyangwa se no hanze yacyo tumva ko ariko kanya twasorezaho ugira ubutumwa rwose ugenera abo bantu bihebeye urucaca icya mbere mbanje kubashimira uburyo bitwaye mu myaka ishize bari inyuma y'ikipe yabo kuko impamvu mbashimira nabaye perezida wa Kiyovu Sport Association abafana igihe twari ku gikombe turwana baritanze haba mu mvura haba mu zuba barigaragaje n'uyu mwaka rero ushize nabwo byabaye uko baragaragaye barabonetse bagerageje kutuba hafi ndabashimira cyane nubwo tutabahaye igikombe ryabaye igeno ry'imana ariko uyu mwaka ndabasaba yuko bareka kugira agahinda bareka kugira ubwoba bareka kumva ko ikipe yabo idahari nibatuze muri uyu mwaka ndumva narigeze kubabwira ko bazabona Kiyovu batigeze babona muri imyaka itatu tuzaba dufite Kiyovu ikomeye irenzizo mwabonye ndabibasubiriyemo muzabona Kiyovu irenze iyo twabonye muri iyi myaka itatu izaba yiganjemo abakiri bato bafite impano zitandukanye ariko ifite n'amazina akomeye ya experience ubwo rero nibahumure kandi batuze bashyire hamwe bategereze igihe shampiyona izatangira babe hafi y'ibikorwa bya Kiyovu batange za cotisation bitabire asambure generali ab'abanyamuryango abandi nabo bitabire ibindi bikorwa kugura jezi kwitabira ibikorwa byose Kiyovu Sport izabatumiramo kandi nta shiti uyu mwaka w'imigendo tugiye gutangira bazishima ndabyizeye tuva twagushimira cyane kuri aka kanya mutugeneye perezida namurakoze asante sana.